Fata feri comedy Twaye kuba. Wabona ukora amasuku wagira ngo n'amafone niko yakorera amasuku. Byari bimeze neza ariko. Bimeze neza. Waje kuri aka gafone kawe se? Ninjye kwa ka gafone kanjye ngo ndebe ko yanuza yakize. Sha urara aga telefone kawe. Nari ngafite wagira ngo nzi kuri buze na. Telefone kawe rero. Reka ye. Asanze screen. Ubu nacyo yaracyangije. I don't want peace. Kandi yaje ati wowe bite? Telefone yanjye nyiguhereza ari nzima, nijyana nzi ngo ni nzima, nsanga ngo batiri ngo yayo ngo nta muriro urimo. Ngezeyo nsanga agatwe kayo yagakuyeho sha. Arangije telefone yanjye arayambura amavisi yose ayavanamo arayagurisha. Ariko byanashoboka. Ni gute ngewe nkoresha fone icyumweru cyose iyo fone itari yakira? Byanashoboka. Ngo nkubwire mushiki wawe. Fone nayimuhaye rata ku wa mbere. Ako se munega amatwi mu nyumve, munega amatwi mu nyumve. Ngo iyo fone aracyayikora cyangwa ahubwo ibyari birimo. Waretse ukabanza ukumva uburyarya. Rata nanjye kuri agafone kanjye nayo ibyanyu byose binanjye. Uyu nguyu wasanze tukibivuganaho, sibyo? So nayibonye siko nyifite cyane gose, ahubwo wayima nk'iki. Sinakubwiraga se n'uburyo bimeze. Uyu nguyu rero reka nkubihe ikibazo cye neza. Yaraje gukoresha telefone nko kuwajije. Hari umuntu kiriyuza akaba yagukuraho abandi kibakiriya kandi atumvishe neza ikibazo cya telefone ko byagiye. Icyo wasanga ari n'ingegera ntacyo njye nta kibazo, reka mbingegera uburaza usanga tamburo yayo bayirayiye. Nayo muhaye ari nshyashya. Sinakubwiye ko ari njye wa nyuma ugezeho igisubizo cyawe kigakemuka cyangwa byose ugataha byapfapfa. Oya ntabwo bipfapfa. Baba bari kumpamagara ntabwo mbumva. Wowe banza unyumve. Witabira ku neza ku isaha. Witabira ku isaha. Hanyuma se kumva yaba ari umujura akananirwa kumenya kwigurira ibintu. Mama njye ntabwo ndi umujura, ni professional. Njye ibintu byose mbikora neza. Ahubwo ntuzi ko habaho ibitaro biciriritse n'ibitaro biri hejuru cyane, biri hejuru y'ibindi. Ni ukuvuga ngo njyewe ni njyewe mugezaho ibintu tubazanaho n'ibyahehe. Ni ukuvuga ngo mwebwe iyo hasi byananiwe mwavuye hasi byabananiye mu bingezi wanjye kugira ngo ndebe ko bikemuka, nabahaye igisubizo cyanyacyo. Aha ngaha niho dutanga igisubizo cyanyacyo. Tega amatwi mbanze nsobanurire uyu nguyu, ubushize naramusobanuriye. Reka wame ibyanjye nkitahira. Humura ibyawe birahari. Kujya kumusobanurira nkatinda kandi nifite ibyo ngiye gukora. Oya wowe tuzi utagira ngo ubwo ngubwo impamvu arimo aratinda si uko amavisi yayakuyemo ngamereze kandi atahira. Ibyacu biba biri kuri gahunda. Wowe icyambere ibyanyu murasiga mu biganiro. None se uragira ngo nawe ugende sibyo ubugegera bwanyu, ubugegera bwanyu wamereje aducyura nkatujyana bakatutwara telefone ukamereza na busheti yanjye wavanyeho dore nayo nagize nsanga nayo. Yewe iyo nkanitse sibyo ibyo utwara nibyo byinshi. Ntabyo ntwara ahubwo muha igisubizo cya nyacyo ko wenda byarangiye cyangwa bikize cyangwa se habura iki ngiki tukagishyiramo. Noneho rero wenda nakubwiye ngo telefone yawe aho wayihereye wayikuye ujya kuyikoresha bwa mbere buro zarahasigaye, birangiye bakuramo n'ibindi byuma kandi ngarutse kuzitwara. Aho nayijyanye hambere ngarutse gutwara ibyanjye byasigaye. Hanyuma mushiki wanjye wowe wigira ikibazo telefone yawe reka nako wowe wihanganye gato mushiki wanjye wowe birakemuka neza. Reka ndabizi ko buro zagira zimere aho wayikuye bwa mbere kanjye kakiriho iracyuzuye. Uyu abantu abakiriya barasebanya, abakiriya ngenda bizaza umusebye naye mbizi ko uri kumusebya. Tabura yawe wambwiye ko wayizanye ari nshyashya. Cyane rwose ni nshyashya ahubwo namwe ibyanjye nigendere. Broke yamenetse gusa we yakoresha bayiguhaye ari nzima. Broke.